Genda wongere ukore hariya, biriya ni ibyawe, agushyikirize inshyimbo yawe maze wizihirwe kuri ngamba. Bano basore beza kandi namwe ntabwo nareka kubagiraho umugisha, ariko ubu muri gahunda mwegerane, ndabakunda, nimwegere hino, murakagira Imana. Yo muri beza muti kubera inyenyeri, murakagira Imana. Abo basore ni beza, nibo bashimire. Ubu mbari mugira ubwoba, ntacyo nabatwara. Uraho kwizihira ntambara, ariko kandi nanone musore w'igituza gitatse inyuma rutegeshe rwa Kamanzi. Uyu musore ni mu barwanije cya cyorezo cya korona uriya mubyeyi yavugaga. Uyu ni umwe mu bahanga bakomeza kugenda barebera u Rwanda neza. Ngaho nibagushimire, nibakwakira muri iki gitaramo. Uraho nawe kandi uyu musore w'igituza gitatse icyuma rutegeshe rwa Kamanzi niwe mashyingo. Uyu musore mubona w'uruhanga rwiza ntabwo ari marine, ariko none ni marine ya yindi irarira u Rwanda ku nkike ngo umwanzi ataruhoza ku nkeke, ni umurinzi warwo, nibamushimire. Uyu musore mwiza mubona kandi wizirwa aratarama rigatana ritigeze amakaraza, aba mu iserukiramuco, akawuserukira u Rwanda imahanga bakatwumva ko dufite gakondo k'Abanyarwanda. Nimuhuze ibiganza mushimire uyu musore mwiza mubona w'igituza gitatse ibyuma, umusore w'igituza cy'umunihiro. Uyu nguyu arizirwa cyane. Uyu nguyu kandi nawe ni ari mu wenda gusohokera ubupadiri ngo kugira ngo uru Rwanda ajye ahora rusengera kandi rwizihirwe. Nibagushimire, nawe uri mwiza. Uyu musore mwiza mubona aha ngaha w'ibisaya myiza cyane rwose itatseho uruziga, umusore w'ubwanwa bwiza atari bwa bundi buca amatungo mu rugo. Uyu musore nawe arizihirwa cyane, ni umwe mu basore bashora maze ntibarumanse. Nimumushimire, nimuhuze ikiganza tumwakire muri iki gitaramo. Ariko uriya mubyeyi yahoze avuga ati: "Iwacu nta kihabuze." Basore beza, namwe murongore nk'uko bivuze, iwanyu nta kihabuze. Muhindukire murebe sobuja, njye ntacyo nabamarira aha ngaha. Ndi umutware w'umuryango, si ndi umutware w'umuryango? Maze rero mutije uze kugira urya ugira uti: "Abasore babiri hariya, abandi batatu hariya." Ugira uti: "Pa, mugende, babiri hariya, abandi batatu hariya." Zamura ishyimbo yawe ugabe nk'umutware, bikora uko nguko. Zamura ishyimbo yawe ubwite bari babiri hariya, mugende, abandi hariya mu ndake bakomeze bakorere umutekano. Ati: "Pa," bati: "Mugende," n'abandi ati: "Pa, munyaruke mugende." None se nyine aba basore batambuka neza. Nagira ngo muze ibiganza dushimire mutije mugaba nk'umutware, nanjye nabikunze rwose. Gahunda mugende mwakira ibyicaro byiza cyane bibabereye muri fura cyane. Muri abasore beza babereye inkera, babereye ingamba rwose, mutarama neza cyane. Ibyo byimbo ni ibyanyu, mubitegeke uko mushaka, kandi ndaza kuza kubohereza abakobwa beza cyane baze kuza babashagare. Nimwinanirwa birabareba, njye ndaza kureba ukuntu nza kubafasha. Ariko kandi ukuntu muri ingabo, ndaza kuza gusaba kandi nibaza kuba bageze akabari ngombwa cyane. None se mode? Rwose muze kwegera hejuru maze muramutse cyane, ariko kandi Wamviye mu nzu. Babaho gufata amakuru muri tayari aha. Oya. Baba kameramani bari tayari? Oya. Abanyamakuru, okay, murakoze cyane. Ikaze rero, abashyitsi beza, tubaha ikaze mu gitaramo cyacu. Si uko bari kwirukanka. Ndi mu kazi pa, ndi mu kazi, ndaza kukuvugisha. Ntago ndi mu rugo mwana, ndaza kukuvugisha. Sinari nabikubwiye ko ndi bujye Huye se? Sawa, naribi pa. Rwose uranzimaniye. Ubwo rero Iri zimano ndarishimye mutware. Umuryango wa Nkundimana wicare mugubwe neza, mudusanze mu gitaramo cyo gutangira umwaka no gutangira igihembwe cy'ihinga gishya. Ubwo mwicare mugubwe neza, nimuza kugira wenda ikindi mukeneye muratubwira. Twabategereje igihe kinini, ibyo turi kubibona. Niba watinze ushaka nikoreza nabyo urabitubwira, ntabwo tubizi. Reka twicare. Reka. Wasubira mu byicaro byawe. Murakoze kunzimana, turaganira. Banze nkumvire. Sogongere by'umuco. Icupa ntitube twamenye uko byagenze, batubwire nimba Nirere Claudine ahari, ubundi ntaza kunywa inzoga z'ijambo ryawe ukaza kuzinyishyuza, kandi watubwiye ko wazanye n'ishyo ry'inka, ariko twe ntaryo twagutumye, twakwitumiye inyana ebyiri z'inyarwanda mu mbata z'iwanyu. Inga ze mbanze maze ba nyirasenge. Wigire hino baguhe umwanya. Murakoze, mbanje kubasuhuza mwese. Igihango agira igihango cyiza, ariko igihango naje kuhagirira ikibazo. Naje kuva kuvoma, imvura iragwa, nyura munsi y'iwabo wabo bantu b'igihango, banze kunyugamisha. Imvura yaranyagiye, banga kunyugamisha. Abanza agisobanura, ubu ni nyirasenge. Icyo ndagisobanura rwose, ibyo nyirasenge yavuze byarabaye. Hanyuma rero impamvu byabaye si uko umwaka hari hateye icyorezo bita Kovide, kandi twari dufite umurwayi wa Kovide, kandi umuryango twari gusabamo iyo tuwanduza Kovide ntitwari kuwukuramo umugeni. Bose nyirasenge ntabwo twavanaga, twakurikirana icyorezo. Ko muri abantu beza twari tubafashe nk'abantu babi, ngo babwire nimba hari rero. Murakoze kwisobanura, mwisobanuye neza kandi mwaje neza. Umugeni arahari, turamubaha, Nirere Claudine. Ubwo ntacyo nongera kuvuga, ni wowe wimenya. Iyo byageze mu bagore nta mugabo wongera kuvuga, abagore mutaravugana ibyabo, reka mbe niyicariye. Murakoze cyane. Wa mwana umpereza utantwaza niyongere agaruke, mbanze nshimire ba nyirasenge. Hanyuma kuko umuntu ntiyaguha ngo ubure ishimwe, ariko ngwino umwakirire rimwe. Mwakirire. Twarishimye rwose, si ubwa mbere tubabonye mu muryango wacu, ariko se inka zanyu ziri mu yahe moko? Ni wowe mbaza. Inka zacu natangiye mbabwira ko dufite ishyo ry'inka. Z'ingaju z'imbata ziba mu ishyo. Burya imbata namwe murazigira, turazifite natwe, nibakumpera amashyi. None se izaki yagasoza? Imbata ni inka z'umuryango, bataza kugira ngo ni bya bijwi bita. Oya, biriya ni ibishuri. Ahubwo twebwe tugira n'ingabe, tukagira n'inyambo, tukagira n'indasano, ayo moko y'inka yose turayagira. Noneho rero ndagira ngo utwereke bamwe twabahaye kera uko basigaye bameze, noneho tubone kubashyingira abandi, tutaza kubashyingira kandi hari nabo twabahaye kera. Gasabe baba kazana muri muryango nimuhaguruke. Mubona se? Muhaguruke, muhaguruke. Ni abase gusa kuko abantu benshi ni. Ariko bano baje bahagarariye abandi, ntugire ikibazo. Ariko baje bahagarariye abandi. None se imirimo yindi yari gusigaraho bande? Urengaba rero. Mubahe amashyi. Kaba bakazana. None se ko wabujije kubingira? Oya, ntabwo nababujije kubingira, ahubwo. Muzo wakoye se uwo munani ukinze urimo ni imbata zimeze gute? Ni umunani wumanye, ni inyana z'amashashi, ni umunani ukinze, ariko nawe urabizi ntabwo ukoye umusumbakazi, ubwo nawe wisobanurire ikigabo. Oya, njyewe ni inyana z'amashashi. None se si ibyo, ahubwo ukoye umusumbakazi. Bose ni inyana z'amashashi nziza. Bakumpera amashyi. Urakoze cyane. Njye nakubwiye, nakubajije kuko inkwano zawe twazakiye n'ingata zawe zose zageze mu ruhamo, nakubwiye ngo urisabira. Oya, ndasabira umwana wanjye. None se wabikoze nk'uko bigomba gukorwa, cyangwa ukabitegeka ababikora tukabibona? Reka muhamagare, yari ariho asimbura urukiramende hirya hariya, nimba usabye ko aza ukamusuhuza, muhamagare. Ndabizi ntabwo mujya mugendana n'abana, ariko iyo mu gitaramo tubatumije turababona. Oya, niba umutumije. Kandi nakubajije ngo ese ibigwi bye birafatika? Umva, ibigwi bye birafatika, turamushyingira. Rwose. Wamutuzaniye. Emurwema ujyejuru, emurwema ujyejuru, bakumpamagare MC pfunyisha uwo muhungu, hanyuma yemubwe, ariko mubwire aze n'ubwaka, ntawe ugenda batereka mfizi kwa sebukwe. Yitwa Mutijimye Jide, mumpamagare. Mbe Mutijima, wizihirwa kandi wizihira ingamba, baguhakiwe kandi wagabanye. Reka ngutumirire shefa de bande kugira ngo baze bagire bati inzozi zigirankana, maze bakwizihire cyane, utambukane kandi na za ngabo zawe zigushagare, bagushakire inzira nziza cyane, uzugegera aha ngaha muri iki Nta gitaramo kibazo, no cyiza. wimuye uriya mugabo arabikemura. Imana. Atuvunnye amaguru. Maze kandi bagiye gutya bariki cyane, maze kumva umugisha mwiza cyane, abo basore beza cyane, mubashakire inzira nziza mu Imana muyikorora. Rwakoze rw'amaboko kigenda kugira urugendo ry'abagana igikaka burya rwara rurembera. Mukomeze mubikore neza cyane, maze kandi mukomeze twizere ko muyikora we. Basore beza cyane muri zingamba, shimira shefa de bande, mubikore neza cyane nk'abakunda, muri abataramyi beza, muramenye Imana. Ntabwo ari buze kuza kuguronza muri benshi, ndaza gusaba umuzuri mwiza cyane. Niba uzi neza ko utari Mutijima, zamura ishyimbo yawe cy'umuryango ndebe hejuru mu gicu, uruti rwa Mutijima rukomeze rweme. Ngaho ni mu bigenzo uko nguko, ugire vuba kandi nturura. Nibashimire Mutijima cyane kandi b'ikiganza bihuye. Mutijima, uri umugabo koko. Iyo shyimbo yawe uyihereze pare yigufashe, imuhereza yigufashe, akagira impano yimuhereze, nta kintu bitwaye. Genda wongere ukore hariya, biriya ni ibyawe, agushyikirize ishyimbo yawe maze wizihirwe muri ngamba. Bano basore beza kandi namwe ntabwo nareka kubagiraho umugisha, ariko ubu muri gahunda mwegerane, ndabakunda, nimwegere hino muri Abanyarwanda. Yo muri beza muti kubera inyegera, murakagira Imana. Abo basore ni beza, nibo bashimire ubu muri. Ubwoba ntacyo nabatwara, uraho rwizihira ntambara. Ariko kandi nanone musore w'igituza gitatse inyuma rutegeshe rwa Kamanzi, uyu musore ni mu barwanije cya cyorezo cya korona uriya mubyeyi yavugaga. Uyu ni umwe mu bahanga bakomeza kugenda barebera u Rwanda neza. Ngaho nibagushimire, nibakwakira muri iki gitaramo. Uraho nawe kandi uyu musore w'igituza gitatse icyuma rutegeshe rwa Kamanzi niwe Uretse. Mashyi. Uyu musore mubona w'uruhanga rwiza ntabwo ari marine, ariko none ni marine ya yindi irarira u Rwanda ku nkike ngo umwanzi ataruhoza ku nkeke, ni umurinzi warwo, nibamushimire. Uyu musore mwiza mubona kandi wizirwa arataramara igatana ritigeze amakaraza, aba mu iserukiramuco, akawuserukira u Rwanda imahanga bakatwumva ko dufite gakondo k'Abanyarwanda. Nimuhuze ibiganza mumushimire. Uyu musore mwiza mubona w'igituza gitasi ibyuma, umusore w'igituza cy'umunihiro, uyu nguyu arizirwa cyane. Uyu nguyu kandi nawe ni ari mu benda gusohokera ubupadiri ngo kugira ngo uru Rwanda ajye ahora rusengera kandi rwizihirwe. Nibagushimire, nawe uri mwiza. Uyu musore mwiza mubona aha ngaha w'ibisaya myiza cyane rwose itatseho uruziga, umusore w'ubwanwa bwiza atari bwa bundi buca amatungo mu rugo, uyu musore nawe arizihirwa cyane. Ni umwe mu basore bashora maze ntibarumanse. Nimumushimire, nimuhuze ikiganza tumwakire muri iki gitaramo. Ariko uriya mubyeyi yahoze avuga ati: "Iwacu nta kihabuze." Basore beza, namwe murongore nk'uko bivuze, iwanyu nta kihabuze. Muhindukire murebe sobuja, njye ntacyo nabamarira aha ngaha. Ndi umutware w'umuryango, si ndi umutware w'umuryango? Maze rero mutije uze kugira gutya, ugira uti: "Abasore babiri hariya, abandi batatu hariya." Ugira uti: "Pa, mugende, babiri hariya, abandi batatu hariya." Zamura ishyimbo yawe ukabe nk'umutware, bikora uko nguko. Zamura ishyimbo yawe ubwite bari babiri hariya, mugende, abandi bara mu ndake bakomeze bakorere umutekano. Ati: "Pa," bati: "Mugende," n'abandi ati: "Pa, munyaruke mugende." None se nyine aba basore batambuka neza. Nagira ngo muhuze ibiganza dushimire Mutije umugabo nk'umutware, nanjye nabikunze rwose. Ngaho nimugende mwakira ibyicaro byiza cyane bibabereye muri fura cyane. Muri abasore beza babereye inkera, babereye ingamba rwose, mutarama neza cyane. Ibyo byimbo ni ibyanyu, mubitegeke uko mushaka. Kandi ndaza kuza kubohereza abakobwa beza cyane baze kuza babashagare. Nimwinanirwa birabareba, njye ndaza kureba ukuntu nza kubafasha. Ariko kandi ukuntu muri ingabo.